بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين الشماني كوزوني جاء الله سبحانه وتعالى أمهر المدشاب سكاري كونهم محمد نكوانهبي يندوبي naba bakurikiye ntazakomeza mu mukujya neza kugera ku munsi w'imheruka shuti bavandimwe bikiganiro asalama wa rahimuturahi wa barakiyatu nyuma y'indamutso amasomo yacu y'igihe cyose gishize twaganiriye ku buryo burambuye ku kibazo kijyana n'imitima no kwiyeza tuganira n'ibirebana n'ibyakorwa kugira ngo umuntu ayeze ibikorwa bigiye bitandukanye byaba ari ibikorwa bikorwa n'umubiri byaba ari ibikorwa bikorwa n'ururimi byaba ari ibikorwa bikorwa n'umutungo hanyuma tubiganiraho ku buryo burambuye ndetse tunabisoza tugaragaza inyungu ziboneka mu kuba umuntu umutima w'umuntu weze utunganye nta kibazo ufite kubera ko yahagaze kuri gahunda yo kubaha allasobhanu ta bigaragara ko iyo umuntu hejeje umutima koko agira ubuzima bwiza kandi mu by'ukuri akaba ari umuntu utekana mu buzima bwe bwose hanyuma ibyo byose bikazasozwa no kuzagororerwa ijoro ry'uwiteka subhanu nkotahari igice rero kigaragaza ukwera k'umutima ni igice imana yashimangiye ko ba bandi baba bareza imitima mu by'ukuri aribo batsinze aho Allah allasubhanu nkotahari agira ati kada yaratsinze wa wundi wejeje umutima we wa wundi wasukuye umutima we yaratsinze ni ukuvuga ko rero nanone ku rundi ruhande ugomera umutima wawe akawutwikira ibyaha n'amakosa no kugomera allah ubona iwe wahombye nkuko allah subhanahu wa ta ndavuga ati wakadhaba amandasaha yarahombye wa wundi utwikira ye akawutwikiriza ibyaha n'amakosa iri somo rero mu by'ukuri aho ryatuganishaga nta handi nyuma icyari kigambiriwe n'uko abantu mu byo bakora byose mu gukiranuka kwabo mu kuyoboka kwabo twasanze byaba byiza guhera ku isomo ryo kweza imitima no kunoza imitima cyane cyane ko ibikorwa byose mu by'ukuri Allah abasobanuro ntabwo byakira ashingiye ku kuba ababikoze ari abagandukiramana kandi ukuganduka nk'uko intumwa mu mafumoso n'amabivuze biri ku mutima ariko mu by'ukuri somo ryacu twari tugambire nyuma yuko tuze tuzaganira ku kibazo kirekire kireba uh, no kweza imitima ni somo ry'imyizerere isomo ryiyobokamana shoboa kuryita tawhid cyangwa shobora kuryita aqida kandi noneho kubera ko ari imyizerere e, ya kislam karyita aqida islamiya imyizerere ya kislamu ni isomo nanone abaisilamu dufite impamvu zose zose zatuma buri buri umwe amenya iri somo arisobanukirwa neza akanareba aho ahagaze cyangwa se aho aherereye ku guhagarara ku myizere y'akisilamu cyane ko bimaze kugaragara ko abantu bamwe usanga ari abayisilamu ariko mu by'ukuri wajya kureba mu myemerere yabo ugasanga harimo ukudohoka kugaragara n'ibyo ngibyo ubusanzwe ku kibazo cy'imyemerere nta kikubwira ko umuntu yadohotse keretse iyo akoze mu bigomba gukorerwa imana cyangwa iyoahaye ibigomba guhabwa imana akabiha abandi batari imana cyangwa se akabikorera ibindi bintu bitari imana icyo giye ku ku muntu yamaze kuva murongo gihibigaragarak umizyokana rya kisa ni ngombwa ko abantu bagaruka ku myizere yabo no kuoza imyizere yabo cyane ko imyizerere iyobokamana iringiri ari wo musingi musingiifatizo musingiremezo w'idini ry'ubisilamu n'ibikorwa byose umuntu yakora ni ukuvuga ko ibikorwa bye byakirwa kubera ko n'ubusanzwe afite imyizerere mizima iyo umuntu imyizerere ye ipfuye ni ukuvuga ko nta n'icyo yakora mu isamu ngo kemerwe urugero umuntu aratinyuka akabona ko hari undi agomba kwambaza cyangwa kugaragira hamwe n'imana supanahodahana uyu se umuntu ukora nk'ibi ngibi akabangikanya allah n'ikindi kintu cyaba ikiremwa yaba umuntu yaba umumarayika marayika yaba igiyine icyo cyo cyose ukumva ko icyo kiremwa nacyo gifite icyo cyagufasha mu bibazo byawe byaba ari ibibazo by'ubuzima byaba ari ibibazo by'uburwayi bwawe byaba ari ibibazo ibyo aribyo byose iyo wageze aha harya burya kabone n'ubwo waba wambaye ikanzu imeze ite n'ubwo waba urimo gusara iswara zingana zite kuva imyizere yawe arawe ihagaze ubona ko ibibazo byawe byarangizwa n'abandi batari Allah ukabona ko wakwiringira abandi batari Allah ukabona ko hari abandi utinye kurusha Allah ukabona ko hari abandi wakwifashisha batari Allah icyo gihe burya kora ibyo ukora byose idini yawe iba atari idini kuko umusingi iba yubakiyeho aba ari umusingi wapfuye umusingi utari muzima iyo rero imyizere ya kisilamu musingi musingifatizo w'ibindi bikorwa byose umuntu ashobora gukora mu idini nayo mpamvu rero intumwa z'imana zose intumwa zose z'imana nta kindi igikomeza zigisha abantu ni ukugorora imyizerere yabo ku mana kugira ngo bamenye ko ari abagaragu b'imana n’ibiremwa by'imana maze bakore ibyo imana suhandu ishaka kugira ngo bashobore gukiranuka kugira ngo bashobore no gutsinda abantu rero kugenda uko imyaka igiye bagenda bava kuri iyi nzira bagenda batana kuri iyi ntego kabone n'ubwo bakora ibikorwa bingana bite ni ukuvuga ko bazakomeza kuba mu bibazo bazakomeza kwisanga mu ngorane igih cyo ari cyo cyose imyizerere yabo itaraba imyizerere nyakuri niyo mpamvu isomo ni isomoyoomana ya yaslamu abantu bashatse bari hagaciro kari kwiriye bakariha umwanya wabo wose ushoboka kugira ngo bamenye banarebe niba koko n'ibindi bakora eh, babikora ari abaisilamu cyangwa se babikora bafite imyizerere ya kisilamu kuko birabababaje bitewe n'agahinda kubona nk'umuntu w'umuyisilamu ubona ko igihe runaka ashobora gukora gutamba igitamba akagitambira ibindi bitari Allah cyangwa se akabona ko akeneye gusabwa cyangwa se gusaba cyangwa se wenda yanasaba n'abandi kugira ngo amusabire ugasanga nk'aho yakwisabiye ubwe nk'uko Allah abasobanukirwa biteganya yanabitegetse akoresheje uburyo bugenwa n'amategeko y'ubusitani atwigishijwe n'intumwa y'imana nk'amasosanab cyangwa se akaba yasabirwa n'abandi bagenzi be babona bagandukira imana kumurusha babona bashobora kuba bakora ibikorwa bishimisha imana kugira ngo bamusabire ibyo byose akabirengaho agahitamo gusabirwa n'abandi babara abavuza ingoma babara abasenga ibishushanyo babara bate burya uba wamaze uba wamaze gutana uba wamaze kuva ku nzira kabone nubwo uko waba witwa kose wakwitwa haji wakwitwa nde wakwitwa nde uko wakwitwa kose kuva ufite imyizerere ipfuye n'ubu ni nta kindi kizima wakora ngo utiwe yari kizima imyizere yawe yamaze gupfa niyo mpamvu rero abantu bagomba gutinya imana bagasubira ku murongo imana ishaka bakamenya ko ari ibiremwa by'imana kubaho ni ukubaho tubihabwa n'imana no gupfa n'itegeko buri wese rizamugeraho imana igihe izaba yiyabishakiye uba mu by'ukuri nta wifuza kuba umukene ariko nanone nta n'uwatekereza ko ubwo bukire yabubona buhawe n'undi utari imana cyangwa se ubwo burwayi nta nutekereza ko yava mu burwayi akijijwe n'undi utari abasobanuhatara ibyo byose ni ukwibeshya umuntu rero mu buzima busanzwe ni umuntu uba wibereye mu bigeragezo mu buzima tubamo ashobora kuba afite inzira inzira yahisema ari inzira yo kwemera allah no gukurikira ubuyoboke bwa allah hanyuma no kugira gutekana no gutuza mu buzima bwo isi iyo ni inzira ye impamvu yayo ni uko yaremeye akagera no kuyoboka agakurikira ubuyoboke bwa allah haruhitamo iyo nzira mu ndatapani ati ngiye yiyumvise inzira yo guhakana no kuyoba ndetse no kubabara no guhura n'ibibazo buri muntu yihitiramo inzira ashaka akihitiramo inzira ashaka muri izi nzira ebyiri nta niya gatatu bashaka bazemere bashaka bazahakane imana yamaze gushyira buri kintu icyo ari cyo cyose ku mugaragaro yohereza intumwa zayo imanura ibitabo byayo itwereka n'ibiremwa byayo kugira ngo abantu bamenye ko Allah subhanahu wa taala ari ukuri kandi ari uhoraho kandi ari ushoboye byose niyo mpamvu rero natwe mu masomo yacangaya tugiye gutangira ubu ngubu tuzibanda cyane kwigisha isomo ry’imyizerere ya kisilamu tukanareba ibintu bitandukanye ku bijyana n'iyo myizerere ukwemera tukareba ukwemera n'inkingi zako tukareba ndetse n’ubuhakanyi n'ibice bibugize n'impamvu zabwo n'ibintu umuntu ashobora kwituramo bikamuganisha mu guhakana hanyuma tuzarebe ibangikanya n'ibice byaryo n'amategeko yabyo ibangikanya n'uburyarya n'ibice byabwo turebe ndetse n'ibindi byose byigishwa mu bijyana n'amasomo y’imyizerere no kunoza imyizere y'abantu mu bijyana n'ibintu byihishe twamenye ari uko tubibiwe na allasobanukatara cyangwa se tukabimenya tubugejejweho n'inkuma muhammadisari w'abasiramu aha ni ku bijyana n'ibintu bijyana n'imperuka bijyana n'ibibazo byo mu mva n'ibizaba biriho ku munsi w'imperuka nk'ibintu by'iminzani nko kubarirwa nk'abantu kunyura hejuru ya ibyo byose ni ibintu tuzareba ku buryo burambuye muri iri somo ry'imyizerere nitumara kureba iyi myizerere ya kisilamu n'ibiyikubiyemo n'ibi byose bibonekamo n'ibishobora kuyonona imana nidufasha tuzaganira noneho nyuma yuko tubona imyizerere itegetswe ku musilamu noneho turebe ibindi bishobora gusenya imyizerere y'abantu cyane cyane mu bitekerezo bitangiye kugenda biza bizanywe n'abandi bantu biganisha mu by'ukuri mu gusenya imyizerere y'abantu niba imyizere aricyo kintu gikomeye umuntu waba afite mu idini ni ukuvuga ko agomba kuba ari menge nyuma yuko nyagasana namufashe iyo myizere akaba ayifite kandi akaba yizi agakora ibishoboka kugira ngo imyizerere ye iba yinzwe hataza imivu iturutse hanze hataza indi miyaga iturutse hanze ikazigambire kunyeganyeza ya myizerere ye yayinyeganyeza bikaba impamvu yo guhungabana kwe rimwe na rimwe imyizerere ye ikaba yakononekara cyangwa se rwose n'imyizere nyayo igomba umuyisilamu akaba yayita kubera ibitekerezo bitangiye kugenda biza byinjira abantu baganisha mu yindi myumvire yabo mu by'ukuri itari mu gitabo cy'imana ndetse no mu migenzo y'intuwayimana mahamasana na hasane iri somo rero tuzariganaho hagamberiwe icyo ngicyo abantu kumenya imyizerere nyakuri bategekwa kumenya dusanga mu gitabo cy'imana na sonaze intuwayimana mahamasana hanyuma no kwiga no kubereka ibibazo bisigaye biriho muri iki gihe by'abantu bazana imyizerere idahwitse ibyo nabyo tuzabigana mu gihe cyabyo uku kwemera rero ariko gukubiyemo isomo ry'imyizere tuziga igihe kitari gitoya ni ikintu dusanga muri korani ndetse tukagisanga no mu migenzo y'intumwa y'imana muhammadisobwa wasanga amasuna ntagatifu ku buryo burambuye kandi imana ikivuze henshi muri korani kubera ko aricyo cyo hejuru nacyo cyo ku isonga

cyamanuriwe intumwa yayo muhammad salamat salamu wa rikita biradine unziraminkabiri mwemere n'igitabo cyangwa ibitabo byamanuwe mbere y'intumwa y'imana muhammad salamat salam harimo tabulati na injili na zabur na suheburahima na musa ibyo byose mubyemere ni uku nabyo biranga ubusanzwe imana ukwemera hanyuma imana nyuma y'uko igaragaza ibyo ngibyo n'itegeko ryo kwemera imana n'intumwa yayo محمد صلى الله عليه وسلم يرفضت ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا نوى وندو زاها كان الله نوكوف غاوى وندو الله وملائكته أغاها كان نوى با الله وكتبه أغاها كان نبي الله الله يمنوية ورسله agahakana n'intumwimana yohereje warewumi aher akanahakana n'umunsi w'imperuka kuriho ko hari umunsi imana yagennye abantu bazagaruka iwe bose bakava mu mva zabo bagahagarara imbere ya nyagasani hano hatahana ababahanze wabaremye buri muntu akagororerwa ibyo yakoze mu buzima bwo ku isi uwo muntu uzahakana ibi bintu urabona muri iyi aya harabonekamo inkingi eshanu imanu ubirayi mayinyakufurubindahi ni ukuvuga uzahakana allah ntabwo azaba afite imana nta kwemera allah azaba afite nta no kwemera malike azaba afite nta no kwemera ibitabo by'imana nta no kwemera intumwa z'imana nta no kwemera umunsi w'imheruka uyu nguyu yamaze kuyobora ubuyobe buhambaye ubuyobozi bwa kure cyane izi ni inkingi eshanu nanone ku nkingi ya gatandatu allah subhanu wa ta na ati

byose bigenwa n'igeno rya allasobhanu wa ta iyo ni inkingi ya gatandatu aya yindi igaragaza izi nkingi ni muri soratul bakara aho allasobhanu wa ta avuga ati ''amenya arasura urubima unzira yirehime robih'' intumwa yemeye ibyo yahishuriwe ibyo yamanuriwe kuva kwa nyagasani wayo n'abemerera abana barabyemeye bose bemeye Allah nawe be n'ibitabo bye n'intumwa ze muri iyi aya harabonekamo inkingi na none inkingi enye hanyuma ikindi gikurikiraho abemeramana baravuga ati reyani ufarere kubayina ahadimira urusuri ntabwo dutandukanya n'umwe mu ntumwa z'imana wa karu samyina wa apana wa furana karabana wa ireka muswira kandi abemeramana nyakuri nibo abandi bavuga ati nyagasani nyagasanimana twarumvise kandi turumvira ubutagatifu n'ubwawe tugusabye imbabazi nyagasani iwawe niho tuzagaruka abantu rero bagomba kumenya iyi misingi remezo igize ukwemera kumwemera k'umwemeramana igize ukwemera k'umuyisilamu ariyo ishingiye ku kwemera imana n'intumwa zayo n'ibitabo byayo naba marayika n'umunsi w'imperuka no kwemera igeno nibyo ngibyo nanone turabisanga mu yindi aya aho allah subhanahu wa taala agira ati lisa albira ntabwo ariko gutungana ntabwo ariko gukiranuka antuwala wujuhakum qibala almashriq walmagrib kwerekeza uburanga bwanyu burengera zuba niburasira zubaauaaugukiranuka gutu... nyakuri, nyakuri. walakin lbira man amana billahi wlyumi alakhiri walmala'ikati walkitabi waiiuiraukakwa nukwemera kwa nyakuri n'ubutungane bwa nyakuri bushingiye kuko umuntu yakwemera Allah akwemera umunsi w'imperuka akemera abamarayika akemera igitabo akemera n'intumwa n'intumwa z'imana n'abahanuzi uko niko gukiranuka ni ukuvuga ko nanone izi aya zose turimo kugenda tuvuga hano ziragaragaza inkingi z'ukwemera umuntu agomba guhagaraho n'izo agomba gushikamaho nazo nta zindi ni inkingi esheshatu n'izi nkingi esheshatu tuzisanga mu mvugo y'intumwa y'imana muhamad sa salam muri hadithi ya Jibril yaturutse kwa umar ralahu anhu aho ko aho bari bicaye n'intumwa y'imana muhammad s salam yaje aje kwigisha uh, abaisilamu idini yabo nkuko ibyo uh, bishimangirwa n'intumwa y'imana mu mpera y'iyi hadithi hanyuma jibrili

ni ry'umutambagiro mutagatifu ku ngoro y'imana ugakora umutambagiro mutagatifu ku ngoro y'imana hijya inkingi ya gatanu ni ukuvuga ko uwisilamu n'iyo nta kindi gisobanuro wabona uretse kuvuga ko bugizwe na ziriya nkingi icyo gisobanuro buba buhagije kiba gihagije uwisilamu dushingiye kuri iyi mvugo y'intu nk'iyimana mpamatu wa salamu bugizwe n'inkingi eshanu noneho kuri iyi mani ari nayo turiho uku kwemerera ariko turiho nako ko jiburide ntabwo yakuretse yabajije intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam iramubwira ati nyuma yaho aboney igisubizo ku kubuislamu aramaze ati ngho noneo mbia akhbirni an liman intumwa nkiman no Muhammad sallallahu alayhi wasallam alam amua al iman ukwemera antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi rusulih wlyoum akhir wa tu'minu bil qadari blqadari wa sharri ukwemera ni ukwemera imana ukemera abamarayika ukemera ibitabo ukemera umunsi w'imperuka ukemera igeno ukemera n'intumwa z'imana ibi ngibi biba byemeye nk'inkingi esheshatu mu by'ukuri ukwemera kwawe inkingi izi ngizi zigize ukwemera uba uzifite kandi uba uzujuje hashingiwe rero kuri izi aya hashingiwe no kuri izi mvugo kuri iyi mvugo y'intumwa y'imana muhammadusenateri turagaragarirwa ko ukwemera imana yubatswe ku nkingi esheshatu arizo ziriya twavuze kwemera imana kwemera aba kwemera ibitabo kwemera intumwa kwemera umunsi w'imheruka no kwemera igena izo ni zo nkingi zigize ukwemera uku ukwemera rero dusanga muri korani imana yahaye umwanya ukomeye cyane ikanakuvugaho mu buryo burambuye ikanagaragaza n'inkingi zikugize ndetse n'intumwa y'imana muhammad salamu alayhi wa salam ikaza ikuvuga muri iyi mvugo muri hadisi ya giburine ukwemeruka ukwemerara ni iki ukwemera ni ugushimangira kwemeza ku mutima wawe no kuvugisha ururimi rwawe no gushyira mu bikorwa ukoresheje umubiri wawe ahanini ugaragaza ko Allah subhanahu wa ari we wenyine ugomba guharirwa amasengesho kandi uku kwemera intumwa y'imana muhammadusse na wa wa salamu yakuvuzeho muri hadisi bigaragara ko nyine ukwemera hari ibikorwa n'umutima hakaba n'ibikorwa n'ururimi hakaba n'ibikorwa n'umubiri iravuga ati aliyimana bidu wasabwa unashorwa imani ukwemera ni ibice birenga bisaga mirongo irindwi mirongo irindwi mirongo irindwi n'imisago aha ngaha igice cyo hejuru cya imani kigaragaza imani cyangwa se kiranga imani ni ukuvuga ngo la iraha irara karima tutawuhide iri jambo rya ryatawuhide n'icyo cyo hejuru cyangwa se iri jambo niryo ryo hejuru mu biranga ukwemera kandi iri jambo umuntu arivugisha ururimi rwe aha ni aha ni aha ni aha imana itatu azana itorita n'igice cyo hasi kigaragaza uko uremera kabisa ni ugukuraho ikintu kibi gishobora kugirira n'aba bantu mu nzira n'ibuye n'icupa n'igiti n'icyo aricyo cyose burya kirya kigaragaza ko umuntu aba afite imana igice mu bice bigize imana gukura kiriya kintu ukura ikintu mu nzira gishobora kuba cyagirira n'aba bantu cyangwa se cyagirira ibiremwa by'imana nabi wa adinaha imatatu aza anitoreke warihaya shopa mishwabira imani kandi no kugira isoni ni igice mu bice bigize imani kugira isoni ni ukuvuga ko rero imani y'igihe turimo kuvuga dutangiye kwigisha irazamuka ikanagabanyuka imani yiyongera cyangwa izamuka kubera ibikorwa byiza umuntu aba arimo gukora ikanagabanyuka kubera ukuntu uyu muntu aba arimo kugomera Allah ava no kuri gahunda yo kubaha ala subhanahu wa taha ibyo ngibyo bigaragara mu aho imana ivuga iti inama mu minwa na zina iza dukira allahu wagira ati Allah, wa iza turi ya tarehe mu aya tuhuza adatu imana wa ala arabihe imyeto wa mu by'ukuri abe abemera amana ba ni ba bandi havuzwe Allah imitima yabo igira ubwoba imitima yabo mbese yumva ifite ubwoba kubera ko havuzwe havuzweho ikirenga abona bemera abana ba nyakuri izadukiranywa wagira ngo wa izaturiye atari ahantu ari atuhu basomerwa n'imirongo ya nyagasani subhanahu za zadatuwe imana ikabongerera ukwemera ikabongerera ukwemera gute ntabwo ari ukubera ko wayumvise ahubwo bayumvise barangije bakora ibijyanye n'iyo mirongo ikirimo kubigisha imani izamurwa no ku umuntu yakoze ibigaragaza ko yubashye imana na wa tanu hanyuma ikagabanywa n'ibigaragaza ko aba yakoze mu bintu imana yabujije subhanu wa tanu icyo gihe imani ye iragabanyuka hanyuma wararabihe myatawakaruni abemera abanya kuri nabo ngabo havugwa allasubhanu wa tanu imitima bikagira ubwoba basomerwa ayazanye agasani na subhanu wa tanu zikabongerera ukwemera imani zabo zikiyongera kandi bakaba biringira agasani iwabo bakiringira nyagasani iwabo iyi mwani rero umuvandimwe w'isilamu iriyongera ikanagabanyuka yongerwa n'ibikorwa byiza uba ukora ikanagabanyuka n'ibikorwa y'umuntu nanone akora imani y'umuntu ishobora gutumbagira ikazamuka mpaka akaba ageze kuri darajya noneho y'umuntu muri ba bandi abagaragu b'imana ba bandi bazamura ibiganza byabo ubusabe basabye ntibusubizweyo kubera ko imani zabo zitunganye iyi mwana rero nk'uko twabonye ko igizwe n'inkingi esheshatu tuzagenda tuganira kuri buri inkingi imwe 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 kuzageza ku nkingi ya nyuma mu magambo arambuye inkingi rero iza ku nsonga inkingi yo hejuru ya zose ni ukubanza abantu bakagira ukwemera imana iyi mwana ubira ukwemerera imana uku kwemera imana rero ni iki ukwemera imana ni ukugira imyizerere yuko allah subhanu wa ta ari we nyagasani wa buri cyose ntakiriho ku isi uretse ko cyaremwe na allah ntakiriho ku isi uretse ko kubaho kwacyo n'imibereho yacyo gushyira kwacyo bigengwa na allah allah niwe mwami wa byose niwe wa byose allah kandi akaba ari we wenyine ugomba guhabwa amasengesho guharirwa amasengesho amasengesho ayo ari yo yose nta wundi ugomba kubangikanya n'imana mu masengesho niba imana ariyo yihariye kurema imana akaba ariyo yihariye kugenga ibyo mu isi no mu birere ni ukuvuga ko nanone nta gushidikanya n'iyo ugomba kwiharira amasengesho yonyine ntawe ibangikanyijwe nayo mu masengesho yayo kandi allasobhanu nkotara afite amazina n’ibisingizo bimubereye amazina n’ibisingizo byiza nkuko allah ta'ala avuga ati wa lilahi husna allah subhanahu wa ta'ala afite amazina meza afite amazina abereye iman iyi iman turimo kuvuga cyane cyane iman yingi kwemera allah subhanahu wata'ala iman, iman wa al imanu billahi ikubiwemo n'ibintu bine ikubiyemo ibintu bine icyambere ni ukwemera ko allasubhanu wa tawari ariho icya kabiri ni ukwemera ko Allah allasubhanu wa Taala ari we muremyi aribyo tuvuga tuti kugira ukwemera kugira imyizerere yuko Allah allasubhanu wa tawari ariwe muremyi wa byose muhanzi wa byose n'ibingibi ushobora nanone kuvuga ko ari tawhide rububiya hanyuma icya gatatu ni ukugira imyizerere yuko allasubhanu wa tawari ariwe ugomba gusengwa

nacyo icyo gishaka kugaragaza ni ukwemera ko allasobhanu wa ta ariho umuntu rero kandi agomba kwemera ko allasobhanu wa ta uwo ari we wese mu kwemera kwe mu kwemera kwimana mbere agomba kubanza kwemera ni ukwemera ko allasobhanu wa ta ariho n'ibingibi kandi nta kushidikanya bifite kubera ko bifite ibihamya byaba ari ibimenyetso cyangwa se adira ibimenyetso by'ubwenge cyangwa se by'ibidukikije cyangwa se ibimenyetso kamere cyangwa se ibimenyetso dufata dukura mu byahanuwe hano nko ku bimenyetso by'ubwenge umuntu ntawakwihandagaza ngo avuge ngo ''abasobanuhatara ntawe uriho'' ibyo ntibishoboka ubwo ni nabwo buhakanye n'abavuga ibyo ngibyo baranatinyuka bakavuga ngo ''ibintu babona ku isi cyangwa se ibyo babona mu birere izi nzuzi'' ibi birere izi nyenyeri uku kwezi hirizuba ko ari ibintu byikoze gusa byabonetse gutya pafu gusa birabonetse imyumvire nk'iyi imitekerereze nk'iyi ni imitekerereze mu by'ukuri uretse ko ari imitekerereze ya gihakanye nyine n'imitekerereze ya kijiji impamvu ari ya kijiji ni iki ni uko nta kintu gishobora kubaho kidafite uwagishyizeho icyo ari cyo cyose icyo ari cyo cyose

ibi bintu nta kindi biba bishaka kugagaragaza uretse ubujiji bw'umuntu hanyuma warangiza ukareba ukuntu ijoro n'amaywa bitandukana izuba n'ukwezi binyuranamo izuba rikaza kumanywa n'ukwezi kukaza n'injoro allah subhanahu wataala aravuga ati lashamsu yambahi laha an tudrika al-qamara wa alqamara walaleilu sabiku nahari wa kulu fi falakin ysbahun ntabwo mu by'ukuri izuba rishobora gutanga uh, uh, ntabwo izuba rishobora kuvuga ngo rirukane ukwezi rigufate buri kimwe kiragenda kuri gahunda cyagenewe na Allah abasobanuhatara kandi ijoro naryo ntabwo rishobora gutanga amanywa amanywa niyo aza mbere amanywa akaza hanyuma n'ijoro rikaza nyuma kandi ibyo byose bikorerwa mu kirere cya Allah abasobanuhatara bitambagira bigenda mu kirere cya Allah abasobanuhatara ibi byose wabibona uko izuba rigenda uko inyanya riziza ibyo byose ukavuga ngo ni ibintu byikoze gutya gusa ndetse ubu hantu uba aravuga ati amukurikome ntiherejeye ariko aba bantu babona ko no kubaho kwabo biremye cyangwa se ibiro byose byiremye cyangwa se amuha umurikareko cyangwa nibo baremye niba babona ko ibiri ku isi bitaremwe na allah ubwo ni ukuvuga ko aribo babiremye kandi ibi bintu ntabwo bishoboka ibi bintu ntabwo bishoboka Abu Hanifa yagiranye ikiganiro n'abantu abantu bitwa dahariyine abantu bavuga mbese ngo nabahoraho ni abantu batemera kuzuka ni abantu baramubwira bati twebwe ntabwo tujya twemera ibingibi muvuga ngo imana iriho ngo imana niyo yaremye ijuru niyo yaremye isi niyo yaremye ariko bamubwira abo hanifa yubika umutwe atekereza amara akanya kanini cyane atekereza baramubwira ati ese ko tureba wubitse umutwe ukabona nta n'icyo udusubiza ku cyo twakubajije urimo uribaza ibiki ati ikibazo mwampaye nanjye nahise nibaza ikindi kintu kimeze kiri hasi yacyo wenda cyangwa se bishaka kumera kimwe atinatekereje nk'ubwato bunini cyane buza bugakubita intanga yabwo ku mwaro w'inyanja ahantu bwikoreye ibintu byinshi ubwo bwato atari ku mukanya gatoya imizigo yari irimo muri ubwo bwato nkajya kubona nkabona irimo iripakurura yipakurura yipakurura nkabona ubwato busigayemo mo ubusa kandi bwari bwuzuye hanyuma muri ako kanya ubwato nkabona burihindukije buragiye mu mazi nta nta n'umushoferi bufite ati ndimo nabyibaze ibintu ukuntu bishoboka ba bantu bari bakikije ambo hantu ifomu batari hantu twajyaga tugira ngo hari ikigenda none kumbutekereza n'ibintu bidashoboka we urumva ko ubwato bwakwipakurura ntabantu babupakuruye ukumva ko ubwato bwarangiza bukigendesha nta nta mushoferi bufite aba hanifatiye ntaho nashakaga none se niba mubona ko ubwato butakwipakurura ari ikintu gitoya mukaba mubona ko butakwigenza mu nyanja nta mushoferi bufite ni gute mwe mushobora gutekereza ko iri juru ryiyubatse ntawe uryubatse ni gute mushobora gutekereza ko iyi si yisashe ntawuyisashe iyi misozi ikishyiraho ntawuyishyizeho hanyuma izuba rikaba naryo ryarishyizeho n'uburyo rigenda n'uburyo rigenda rinyuranya rinyurana n'ukwezi akaba ari gahunda yabyo byonyine hanyuma nijoro n'amanywa akaba ari ibintu byikora tu ntawe ubikoze niba mwebwe murimo kubona kuri iki kintu gito cy'ubwato mugatangara hanyuma kuki mutatangazwa no kubona ijuru uriri aho ngaho ntawarishyizeho ryarishyizeho ibyo aribyo byose rero ubwenge bwa muntu budafite ikibazo bwemera bugomba kwemera ko subhanahu wa taala ariho allah subhanahu wa ta ayatina fi l wa taala ayatina afaq fi anfusihim hata yatabayana lahum anahu lhaq tuzabereka ibimenyetso byacu mu bibakikije bigiye bitandukanye eh? byo twaremyee imana yaremye ibintu byinshi cyane babirebe babimenye bamenye babi ko byaremwe na allah subhanahu wa taala hanyuma banireba ubwabo ko imana yabaremye wa, ya wa taala reba uko umuntu imana yamuremye aramunajyana naho wayine warisana nwashafateye wahadeye innaho unajyiteye ubu si umuntu koko ntabwo twamuremye tukamuha iminwa ibiri tukamuha amaso abiri tukamuha n'ururimi ibyo byose ni ibintu bigaragaza ko nta wundi wabikoze kandi n'umuntu nyirizina akomoka mu bintu by'ubusabusa amazi umuntu mu mazi hakavamo umuntu ufite eeeeh umwanya nk'uyunguuyu mureba abantu bafite kwise kandi byose ari umuntu ukomoka mu kintu gisuzuguritse koimana yavuze muri qorani nakhluqukum min ma'in mahin esum ntabwo mubona ko twabaremye mu mazi asuzuguritse nakhluqukum min main mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin malum faqadarna fa nima alkadirun ntimubona ko twabaremye mu maza asuzuguritse twarangiza ayo mazi tukayashyira mu cyicaro cyayo mu nda y'umubyeyi ahantu yicara ntahugankwe kugeza mu gihe runaka imana yagennye namezi amezi icyenda tukagena kandi tukaba beza abo kugena umwana akaba mu nda ya nyina cyane bigaragara ko igihe cyageze ko agomba kuvamo akavamo ari umuntu ushobora kuba hano ku isi hanyuma yagera hano ku isi yavuye mu nda ya nyina ameze nk'umupfu ntacyo yishoboreye ibyo ari byo byose ari ugufashwa akazabuha akazaba umuntu w'igitangaza n'igihanganye nk'ibi byose mureba ku isi abantu bakora ibintu bihambaye ariko ibyo byose byaraturutse minima imahini minima imahini abasobanuhatahana rero wakoze ibyo ngibyo akerekana ibimenyetso nk'ibyo ngibyo byose haba ari ku mu buryo yaturemye twebwe haba no mu buryo yaremye ibindi birahagije ko ibyo byakwereka umuntu uko rwose ko abasobanuhatahana nyagasani w'ibiremwa byose ariho kandi ari umuhanzi wa byose hanyuma waza kureba ku bijyana n'ibidukikije mu by'ukuri hari ibintu byinshi cyane tugenda tubona nta wundi ubirangiza nta n'undi utanga igisubizo cyabyo uretse allasobanuhotari cyane cyane iyo dushingiye nko ku busabe bw'abantu basaba uhere ku ntumwa z’imana uko uzasabaga zose inkwa z'imana izahuye n'ibibazo zazamuraga ibiganza byazo zigasaba allasobanuwa atara allakazikuriraho ibibazo reba nka ayubu alayisilamu ayubu alayisilamu ayuba izi nada rabaho ane masani yavururu wa antarara arahamururahemine mutekereze igena yubu yagerwagaho n'ikibi akavuga ati nyagasani nyagasanimana nagezweho n'ikibi kandi we niwe nyiri mponyirimbabazi mfasha nkura muri iki kibazo none se ko abantu twese tuzi ko ayubu yabayeho mu bigeragezo akarwara agatakaza abantu be atakaza imitungo ye ariko ikigeragezo gikomeye cyari cy'uburwayi ararwara pe mpaka aragendagera kuba amagufwa ariko Allah subhanu wa ta igihe ayubu yamuhamagariye Allah yaramwitabye amukuraho icyo kigeragezo cy'uburwayi kandi amusubiza n'ibye n'imitungo ye ese biriya bintu byarikoze ni ukuvuga ko nta bidafite uwabikoze ayubu kongera kuba muzima ntayo byarikoze gutya gutya gusa icyo ni ikintu umubyi udukikije mu byo twabonye no mu byo dusoma ku buryo tutashidikanya buri muntu wese azi ko byabaye none ese n'indi wakuye ayubu mu muwurwayi ese n'indi wakuye yunusu nabi yunusu wa alayisilamu akamukura mu nda y'ifi akongera akamugarura ku butaka hano nabi yunusu yamaze kwicara mu nda y'ifi iminsi mirongo ine n'amajoro yayo ari umwungu umwungumwo igihe kiragera hamagara allah subhanahu wa taala avuga ati la ilaha ila anta subhanaka inni kuntu kunt minalimin ninde wamuye hari hantu si allah subhanahu wa subhanawataala izo niduwa za salam nabi nai alayhi salam ninde wamukuye mu muriro akumva ubusabe bwe hanyuma noneho tuve ku ntumwa z'imana n'abahanuzi nk'ibiremwa by'ikirenga imana yaremye ko yabahisemo mubiremwa byose imana yaremye abaha ubutumwa bwe abantu cyawe wowe umuyisilamu ubu nta kintu urasaba ngo allasubhanu hotara kiguhi ntacyo mu bintu byawe byose haba ari mu kazi kawe haba ari mu mitungo yawe haba ari mu rubyaro rwawe haba ari mu buzima bwa nta kintu urasaba ukabona Allah araragushubije none se iyo aguhaye icyo washakaga kandi rimwe na rimwe bidatinze ukamusaba nk'ikintu hatarenze ukwezi akaba arakiguhaye utekereza ko icyo kintu uba ugahawe n'andi nibatari allah allasubhanu wa taa rero dushingiye ku byo dukorera amanywa nijoro dushingiye mu buryo asubiza ibibazo byacu amanywa nijoro nanone n'ikindi kintu kigaragaza ko allasubhanu wa taa ariho hanyuma ukaza ugashingira kuri kamere noneho ibimenyetso bya kamera allasubhanu wa taa yaremye abantu abashyiramo na kamere y'uko bagomba kwemera ko nta yindi mwanya uriho uretse allah bakemera ko ariho

none bikagenda bite kugira ngo bamwe wa batane kunzira nzira intumwa yimana ikavuga iti abawaho ababyeyi be babiri ise na nyina ubwo bakagira uruhare ima bakamugira umuntu usenge imisaraba cyangwa se umuntu w'umuyahudi cyangwa se usenga imiriro abantu basenge imiriro bakamukura kuri gahunda ya allasobhanu wa tanifa aba wahu yuha widani awuyumagisani awuyunasorani ababyeyi be bakamukura kuri gahunda yo kwemera imana no kwiringira imana bakamwereka ibindi agomba kwiringira bakamujyana baterekada emeribi mu gihe yagombye kwemera imana kandi ufashe n'umwana ubwe ukamushyira nk'ahantu igihe kirekire adahura n'abo ngabo bashobora kumutanisha iyo umwana umubajije ukamubaza uti mbese ninde wakuremye wa mwana umwana ahita agusubiza ati naremwe na allah ntabwo akubwira zina nk'uko andi mazina abantu bajya bayavuga nta ukumva umuntu arakubwiye ngo ni naka kuvuga allah cyangwa se kuvuga imana bikabera mukomereye ariko umwana iyo umuhamagaye ukamubaza uti ntarengwa nandi umwana arakubwira ati naremwe na Allah Allah subhanahu wa ta'ala wa muzuti Allah subhanahu wa ta'ala imani bahe umwana ukabona rebye hejo akwerekaka aku kwimana Allah fi sama Allah ari mu ari hejo mukirere ni birashimangerwa nivuge umwe imani Muhammad sallallahu alayhi wasallam aho muntu yagiye kurega umukobwa wa uh, uh, mukoriraga uh, eh aramutesa ramu kubita bigezaho urubanza rujya ku ntumwe imani Muhammad sallallahu alayhi wasallam intumwa y'imana hamagazeho wa mwana iramaze iti ninde wakuremye umwana aravuga ati naremwe n'imana Allah Allah arihe umwana ahita avuga ati allas ubhanu we utari ari mu ijoro intumwa y'imana aravuga ati uyu mwana amureke uyu nguyu umureke ni umwemera ni uvuga ko abantu kwemera bakemera ko Allah ariho ni ibintu biri muri kamere kandi uzarebe n'abantu nk'uko ku yaduhaye urugero abantu iyo bari mu byishimo byabo mu munezero wabo rimwe na rimwe usanga badashobora gutekereza allah cyane cyane ba bandi bahakanye ntihakurikire umurongo w'imana ariko iyo bari mu bibazo bikomeye usanga nta handi bagarukuritse kwa nyagasani supanu nkotanu ku rwanda navugatiweho izaraki bufifu nkida uruhaha mukoresheje na raudini aba bangikanya amana bo hambere iyo babaga buriye amato

bakabona barambutse bagatangira bagakora shiriki nanone bakabangikanya imana bagasohoramo ubwabo umana bwabo mu mifuka bakabutereka hariya bagatangira bagasaba kubera iki mu bihe by'ibibazo kamere muntu igaruka kuri gahunda yo kwitabaza no kwambaza allah ariko mu bihe by'ibyishimo no mu munezero abantu baribagirwa cyane bakibagirwa bakibagiza ko uwo bagomba kugaragira n'uwo bagomba kumenya ari allah subhanu wa taaha ni nk'uko nguko muzajya mubibona abantu iyo bahuye n'ikibazo mujye mubireba umuntu naba n'abandi basenga ibindi bitari ari baba basenga ibintu baba basenga abantu baba basenga amajyini baba basenga ibishushanyo iyo ahuye n'ikibazo ntabwo avuga ati cya gishushanyo cyangwe cya kibuye cyanjye cyangwa se wawundi nsenga uwo ari we wese ahubwo ahita avuga ati ari nyagasaniman kuko iyo batavuga se ngo runaka bakavuga ngo nyagasaniman nkuko baba bazi ko uwo nguwo wundi ntacyo yabamarira bagarutse kuri kamere bazi ko Allah abasobanukatara ari ushobora kurangiza ibibazo byabo ariko abantu batangiye kuvanga imana igahabwa andi mazina amazina y'imana arazwi aha niho abantu baba barimo kurengera mu by'ukuri aha rero ushingiye kuri kamere n'ukuntu abantu babaho cyane cyane nk'iyo umuntu ahuye n'ikibazo wenda abenshi bajye bahura n'ibyo bibazo barabizi nk'ibibazo byaba ari nk'ibazo ukabona nk'umuntu agonzwe n'imodoka ako kanya cyangwa se akubiswe n'igare ako kanya cyangwa se ipikipiki cyangwa se ikintu runaka njye mfite icyizere ko nta n'umwe nta n'umwe uvuga nk'ibyo bajya bavuga iyo banezerewe bishimisha buri wese aravuga ati mana nyagasani nta kindi iyo ni kamere rero hanyuma noneho n'ibyahishuwe bigaragaza rwose ko Allah abasobanuk ariho hashingiwe uko byimana yarimye ku imana yaravuga iti afala ila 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 al-ibli al-jibali kayfa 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 wa kayf rufikat, wa kayf nusibat, wa as-samaa'i rufi'at nusibat al ilaibii kayfa ui aba bantu koko bahakana allah subhanahu wa ta'ala aba bantu koko babona ko allah subhanahu wa ta'ala tariho ese babanje bakareba ibimenyetso mu by'imana subhanahu wa ta'ala yarimye bigaragaza ubuhangange n'ubutware bw'imana subhanahu wa ta'ala barebye suaawataabarebyez fala yandurun ila libli kaifa khuliat ukuntu imana subhanahu subhanau wataala yaremye zirangamiya zikora ingendo ndende ntiziruhe wa, wa ila sama'i kaifa rufiat cyangwa se barebe barebe ukuntu allah subhanahu wa ta'ala yazamuye iki kirere ijuruire ingiri akaribamba neza nta nkingi ntaki nta gusaduka wa ila wilibali cyangwa se barebe iyi misozi impambo imana yagize impambo z'isi kugira ngo isi idatibagana imana imaze kurema isi isi yaratibagana imana irema imisozi imisozi yitereka ku isi isi ihagarara arasasawa ntibarebe iyi misozi ninde weyireme wayirane arudukayifu asusati cyangwa se ngo barebe isi ukuntu imana yayisashe ibereyeho abantu kuba twayituraho ibereyeho kuba twayibaho tukayikoraho ingendo mu bidufitiye akamaro abajya gukora ibyashara tugenda ku isi ya nyagasani tutakwitura cyangwa se tuhahurira n'ibibazo tukayihingaho ibyo duhinze byose bikazamuka n'itegeko ry'imana tukayibaho turi bazima bakayituwambamo nanone tumaze gutabara ukatwitabya imana abantu ntibayireba ubwo si ibyo bintu ni ibintu byikoze gutya gutya gusa bitagaragaza Allah abasobanuhatanu ni ku bw'ibyo rero abantu mu by'ukuri bagomba kugira imyizere nyayo kuri Allah abasobanuhatara n'iyo myizere ahambere igomba kugaragarira ni ko imana iriho dushingiye kuri ibi byose tumaze kuvuga icyo ni icyambere mu bikubiye mu kwemera imana aya msbahanuhatara icyaka rero mu bikubiye mu kwemera imana ni ukwemera imana ko ariyo muremyi cyangwa se guharira imana kuba ariyo muremyi wa byose aribyo tuvuga nka tawehide uko imana no kwemera imana mu bikorwa byayo bisobanuye ko umuntu agomba kugira imyizerere y'uko nta kiri ku isi uretse ko cyaremwe n'imana n'ikiriho cyose cyashyizweho n'imana n'ikiriho cyose kiri munsi y'itegeko ry'imana imvura zigwa imyaka imera abari bazima abapfa inkuba zikubita izuba riva ukwezi kuboneka ibyo byose ibyo byose byihariwe n'imana subhanu wa ta nta wundi ukora ibyo ngibyo utari abwa subhanu wa ta ni wihariye ibi biremwa byose niwe ubirema ni nawe ubikora ni nawe ubigenga ni nawe ubishyiriraho gahunda ibi ni byo bigaragaza imyizerere kugira ukwemera ku bikorwa by'uwiteka subhanu wa ta ari byo umuntu ashobora kuvuga ati wuhindure ububiya guharira imana ubu umwana bwawe mu bikorwa byayo biboneka muri ibyo bikorwa bigiye bitandukanye navuze gutanga amafunguro kumanura imvura gutanga ubuzima urupfu kugenga ibyo mu isi no mu ijoro ibyo byose ni ibintu bikorwa na Allah allasubhanu nkotara aribyo twavuze kugira imyizerere ku bikorwa by'imana na subhanu nkotara n'ibingibi bishimangirwa n'imirongo myinshi ya korani ko Allah allasubhanu nkotara ariwe murezi wa buri kintu muri iyo mirongo Allah aravuga ati alhamdu iah alamin ishimwe niirya allah nyagasani ibiremwa ni ukuvuga ku ni we muremyi we ibiremwa nyagasaniwe muremyi we muhanzi w'ibiremwa byose ibyaremwe byose byaremwe na allah subhanahu wa ta'ala nanone allah kagira ati fa liah ardi samwt w Allah subhanahu wa atara ni ukwishimwa nyagasani w'ibirere na nyagasani w'isi kandi nyagasani w'ibiremwa byose ibi nanone biracyashimangira ko nyagasani subhanahu wa ari we muremyi w'ibiremwa byose nanone imana ikabwira intumwa ya muhammas wa salamu iti babwire konti agahira allahi atakiduwariye ese muragira ngo nshake ikindi kitari allaha ntigire umukunzi nkiyegereze kandi allah subhanahu wata'ala samawati wal ard wa huwa yut'im wa la yutam kandi nyagasani subhanahu wa ta'ala ariwe waremye isi n'ibirere akawari nawe ufungurira ntafungurirwa urisha ugaburira ntagaburirwa allah subhanahu ta'ala ni utanga amafunguro niba rero iyo ari imisingi ifatizo imana yari irimo kubwira intumwa yacu umuhamasi wa salamu ngo yibwire ababangikanyamana n'abahakanimana kugira ngo bibashimangire ko imana ariyo muremyi w'isi nijoro akari nayo ifungurira abantu idafungurirwa ongera unababwire ko wategetswe ko ugomba kuba umuyisilamu wategetswe kuba uwa mbere wishyize munsi y'amategeko ya Allah allasobanuhatari ukaba umuyisilamu kandi ntuzabe mu mabangikanyamana nanone ndi aya allah subhanahu wa ta'ala ati ala lahu lhalqu wal amru musobanukirwe neza allah subhanahu wata'ala ni we wihariye kurema kandi niwe we wihariye itegeko kuri buri cyose tabarakallahu rabbul al alamin nyagasani subhanahu wataala aratagati ifutse n'uwikirenga nyagasani byose umuri yagasani w'biremwa byoseomui allah subhanahu wataala akavuga ati wa mali la abudu alladhi fatarani wa ilayhi turjaun ni kuki ntasenga ntagaragira uwandemye ni ukuvuga ko uwandemye ni ngomba kugaragira kandi uwo wandemye murimo guhakana iwe niho twese tuzagarurwa ni ho muzanagarurwa namwe hanyuma nanone mwindi aya allah subhanahu wataala akavuga ati ya ayuhanasi abantu bose muri rusange ya ayihanansi yewe bantu eyi budura bakumura zihara kakumwe musenze nyagasa niwanyu wabaremye mwezi warira zinamin kaburikumu nta nubwo yabaremye mwenyine ahubwo yarabaremye arema n'ababayeho imbere yanyu kugira ngo mushobore gutinya kugira ngo mushobore kuganduka iyo musenze nyagasa wanyu iyo muganduke nyagasa wanyu mukamugaragira byabashoboza gutinya no kuganduka nyagasa niwanyu mbabwire aho baremye abaniko arimo kuvuga nyagasa wanyu uvugwa wabaremye ni wa wundi arina zijyana na kumuna arudafirasha ni wa wundi wafashe isi akayibagirira isaso mugashobora kuyigendaho mu bibazo byanyu bitandukanye nta gutegwa nta no gukererwa nta n'ingorane ikaba isaso mugendaho murangiza ibibazo byanyu ikaba n'ingobyi baheka mwamaze kwita we imana wasama abina a allasobhanahu batari uwumbabwira wamubwirwa kugira ngo musenge mugaragire niwe wagize ikirere ibirere ko ari inyubako ijuru n'igihe iri ikirere allasobhanu wa ta kigira inyubako nk'uko abantu bareba ikirere hejuru yabo uko cyubatse nta nkingi ntaki kiba uwo allasobhanu wa ta wa anzaramira sima iman akamanura mu ijuru na none amazi amazi aba afite umumaro agwa mu myaka yanyu ikera mukabona amazi yo kunywa amatungo yanyu akanywa ni imyaka yanyu ikera mukarya mukagira ibibakikije byiza kubera amazi allaha suhantuhu ntihari yamanuye mu butaka niwe ubikora biriya bintu ibi byose birashimangira bya bindi twavuze uguharira imana ibikorwa byayo n'ibiremwa byayo kugira imyizerere ku bikorwa by'imana aribyo tawuhide urububiya ko ibintu byose biriho n'ibikorwa byose by'abantu ibingibi ibyo aribyo byose biri ku isi ari ibintu bigenwa na allah kandi n'itegeko ryabyo ryihariwe na allah saba ntiwatemye niwe warembye isi waremye ijuru hari arigira inyubako akamanura amazi kuva mu kirere ayo mazi akaba ari ku byanyu byose no kuri imwe ku giti cyanyu by'umwihariko agakura akamezesha ayo mazi imyaka kugirango ibabera amafunguro imana yarangize iti falatajalu lilah andada taalamun rwose muramenye ntimuzashyirireho nyagasani abafasha ntimuzabanikanya imana n'ibindi bintu nyuma y'uko mubwirwa ykomubwirwe iinibiko allah subhanahu subhanau wataala wenyine we wabaremye muramenye fala tajalu lillahi andada wa antum taalamun kandi rwose namwe namwemuz murabizi ko imana ariyo yabaremye murabizi ko kubaho kwanyu mu bikesha imana murabizi ko nta wundi ufite ubuzima bwanyu ufite gupfa kwanyu ufite imibereho yanyu wabaha ibyo mukeneye byose uretse allasobhanu wa ta muramenye ntimuzabangikanye imana fata gihari rirahi muramenye mujye muharira imana amasengesho yonyine kandi mu by'ukuri muzi akamaro ka Allah allamuze akamaro ka nyagasane kuri mwebwe iyi mirongo rero yose ya ane twayizanye kugira ngo dushimangire abantu babone ko ibiri ku isi byose byaremwe n'imana nta wundi muremyo wabyuretse ala nta wundi ubigenga uretse ala n'ibingibi bigaragaza ko ari uguharira imana ubu bwayo mu bikorwa byayo ariko rero icyavugwa kuri iyi myemerere cyangwa se kuri iyi myizerere yo guha imana yo guharira imana ibikorwa byayo no kwiringira ko ibiriho byose byaremwe n'imana iyi myizerere ntihagire utekereza ko yagira umuntu umuyisilamu iyo atayekomatanyijeho imyizerere yo guharira imana amasengesho ndetse no kwemera amazina n’ibisingizo bya nyagasanduku ni ukuvuga ko kuvuga ngo ndemera kw'imana ariyo muremye mu rundi rurimi kugira ngo bisobanuke neza uvuze ngo njye ndemera kw'imana yandemye niyo uzanyica amafunguro ni ayayo ariko wajya gusenga ugasenga ikindi kitari imana cyangwa se ukavuguta imana niyo yandemye imana niyo igenga ibyange byose ni iki ibyo byonyine ntabwo byakugira umuyisilamu utarongeraho ko iyo mana iyo ngiyo igukorera ibyo yagukoreye ibyo yakuremye uzi ko iri yigenga byose iyo mana iyo ngiyo yo uraharira amasengesho ni ko kugira ngo iyi myizerere yo guharira imana ibikorwa byayo kugira ngo ugire iki kumarira ni uko ugomba kwikomatanya n'imyizerere yo guharira imana amasengesho niyo mpamvu Allah abasobanuhatara yavuze ati wamayu umenya akisaruhu mbirahi inda wahumushyirekunda na benshi mu bantu ntabwo bemera Allah abantu ntabwo bamwemera kubijyana kubijyana no kuba yihari ibikorwa uretse ko usanga benshi muri abo ngabo none ari ababangikanyamana n'ababangikanyamana gute kubera ko usanga bemera ko imana ariyo yaremye ariko bajya gusenga bagasenga ibindi bitari imana bajya kwiyambaza bakambaza ibindi bitari imana niba wemera ko imana ariyo yaremye n'ibiriho byose bigengwa n'imana ni uko ibyongibyo nanone bigomba gushimangirwa bigomba gukomatanywa n'uko amasengesho yawe yose ugomba kuyaha imana none se ko imana ariyo yaremye imana ariyo ikora byose ku ujya gusenga ugasenga ikindi kitari imana ku ujya kwambaza ukambaza ikindi kitari imana aho niho hari ikibazo ni uvuga ko ugize iyi myizere yonyine nubwo ari imyizere none y'igice cy'imyizerere ntabwo ihagije ku kugira umuyisilamu

Quranit wala awaanslt analaa samawati ward uramutse ubabajije uwaremye isi n'ijuru bakubwira ati uh, al la, la, al la alim bakubwira bati byaremwe na imbaraga z'ikirenga kandi umuhanga w'ikirenga allah subhanahu suana wa wataaa eekuba ko ibiriho byose byaremwe n'imana bidashobora kubafasha gusenga imana cyangwa se guharira imana amasengesho ibyo ngibyo nta kintu biba bimaze nta nubwo rwose byagira umuntu umuyisilamu ni ahangaha rero isomo ryacu ry'imyizerere ngo turisozereze kuri uyu munsi no muri iki kiganiro aho twari tumaze kuganira ku mumaro w'imyizerere hanyuma n'icyo imana yavuze ku myizerere n'icyo umweyimana amasosilamu yavuze ku myizerere hanyuma tubona dutangira kwiga ku kibazo kirebana n'inkingi ya mbere mu myizere y'akisiramari yo ukwemera imana twari twamaze kuganaho ku buryo burambuye nahangaha rero musozere ikiganiro nizera ko imana yakigira kigira icy'umumaro kigafasha abantu kunoza imyizere yabo kandi nizera ko tuzakomeza gukurikirana ibiganiro byacu birebana n'iyobokamana kugira ngo bikomeze kurushaho kutwubaka mwari kumwe n'umuvandimwe gahuto abdurikarimu naho ubutaha mu kindi kiganiro wasalamu ari kumuha rahmuturahi wa barakenda